amakuru wenda tuza gusubiraho ikintu tutaramenya no kumenya niba izi bisi zageze muri Kongo baraje baje okay baricaye shiraho tugende genda bangaruka harimo amajwi se Are we ready? Well, thank you all for being here today. I'm honored to be here with my counterparts, the foreign ministers of Rwanda and the Democratic Republic of Congo, to witness the Declaration of Principles for Peace in the Eastern DRC. It's a declaration that establishes a fundamental understanding of regional governance, security, economic frameworks, and end the fighting and allow the region to reach its full potential. The eastern part of the Democratic Republic has seen 30 years of conflict. Durable peace and long-lasting economic development is not going to be easy, but it is important. And having both of my counterparts here, of the foreign ministers of these respective countries, demonstrates the beginning of a strong commitment to having the conversations that we need to have in order to reach a resolution. I'm proud to work for a president who's made peace, stable global peace, a priority of this administration. And today is evidence of that. He wants to see a peaceful resolution in many parts of the world, but he wants to see a peaceful resolution here, and we want to play a constructive, productive, and important and key role in ensuring that that can happen. And a durable peace in the Great Lakes region will open the door for greater U.S. and broader Western investment, which will bring about economic opportunities and prosperity. And it will also help advance President Trump's prosperity agenda for the world. It's as they call it, a win-win for everyone involved, for the United States, for the Democratic Republic of Congo, and for Rwanda. Our firms are good corporate citizens, American firms, and they'll bring good governance and ensure responsible, reliable supply chains for things like critical minerals that benefit regional governments and our partners and allies as well. This economic development, combined with durable peace, and I would say durable peace comes before economic development. It's impossible to do without the peace. It will also allow millions of displaced people to return to their homes, to safer communities, with new economic opportunities that have escaped generations. The African Union and regional economic communities in Africa have done incredible work, and we need to recognize that in bringing parties together and laying the foundation for these talks. Our government here is focused on energizing these efforts. So we're going to be in close contact with our African Union partners to make sure we can bring this to fruition and to see that this better future reaches everyone. I do want to especially thank our senior advisor, Mr. Boulos, and his counterparts in the Democratic Republic of Congo and Rwanda for their vision and for their hard work. Today is a step to building a peaceful, prosperous Great Lakes region. And we look forward to working with everyone involved to achieve this goal. Thank you. Okay, perfect. Thank you. Mr. My apologies. I should have turned to no you. worries. I apologize. I was looking. That was. No worries. Thank you. Mr. Secretary of State, Honorable Senator Marco Rubio, His Excellency Mr. Olivier Nduhungirehe, Minister of Foreign Affairs of the Republic of Rwanda, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, today marks not an end but a beginning, a necessary step towards peace taken with resolve and purpose. This moment carries particular weight for the Democratic Republic of the Congo. In Goma, in Bukavu, and beyond, the reality of displacement, insecurity, and hardship continues. For us, the urgency of this initiative is not theoretical, it is human. We signed this Declaration of Principles not as a symbolic gesture, but as a political commitment, a reaffirmation of principles enshrined in international law, and most recently echoed in the UN Security Council Resolution 2773, a resolution calling for the immediate, unconditional, and verifiable withdrawal of all foreign troops from sovereign territory of the DRC. We are clear in the Great Lakes region, peace must come first, followed by the rebuilding of trust, and then, only when conditions are right, the careful reopening of a path to meaningful bilateral cooperation. Too many past efforts have failed because sequencing was ignored and accountability postponed. Peace and development cannot rely only on good intentions. They must be built on responsibility, clear commitments, measurable timelines, and consequences for noncompliance.
This is the only way to restore credibility, not just among states, but with the people who are waiting for peace to become real. The signature of today's Declaration of Principles heralds renewed hope. It reflects the U.S. resolve to complement and support regional and international efforts. This initiative brings accountability and draws the hard lessons from past efforts that have failed to materialize. So the good news is there is hope for peace. The real news, peace must be earned, and it will require seriousness, transparency, and sincerity. We welcome the leadership of the United States of America, a country that has shown steadfast support, consistent principles, and resolve in multilateral forums, especially within the United Nations Security Council. Mr. Secretary, Senator Rubio, I would like to express our deep gratitude. Dr. Boulos, also, your extensive consultations across the region have brought nuance, depth, and humanity to this process. And your presence today underscores that diplomacy must listen, understand the lived experiences of those most affected, and seek durable solutions. The Democratic Republic of the Congo recognizes and values this engagement of the United States. We are also encouraged by US-backed initiatives that promote secure mineral value chains and inclusive economic growth. These efforts reaffirm that peace and prosperity are inseparable. Each step towards stability is a step towards dignity, jobs, and schools. This is the promise of responsible investment and a principled partnership with the DRC, a country not only emerging from conflict, but also at the core of finding solutions to global challenges. To our countrymen and women in the Democratic Republic of the Congo, especially in the East, we know you are watching this moment with concern, with hope, and yes, with doubt. And you are right to do so. You have every reason to expect more than promises. You are entitled to actions that measure up to the suffering you have endured. We draw strength from your resilience, from your commitment to justice, and from our shared, unwavering belief that our sovereignty and our territory are not negotiable. We are a nation that honors its responsibilities, and we understand that history, geography, and yes, maybe even fate has given us the neighbors we have. The borders we inherited, as confirmed by the African Union, are permanent and will never change. But beyond these lines lie histories, families, and communities that bind us together. This shared heritage calls for maturity, restraint, and the wisdom to recognize that peace is not weakness, it is strength. Once again, we stand at crossroads, with peace within reach, and we, the Democratic Republic of the Congo, are determined to move forward, building on the lessons from the past. We stand as a nation dedicated to achieving lasting peace. We welcome the support of a strong partner by our side. And I voice the solemn hope that all parties will seize this opportunity, just as we, the DRC, have chosen to. Thank you. Thank you, Madam Minister. Mr. Minister. Thank you. Good afternoon. On behalf of President Paul Kagame and the government of Rwanda, I want to start by thanking President Donald Trump for enabling a real change in the conversation on how to resolve the situation in the Eastern Democratic Republic of Congo, leading to the signing of the Declaration of Principles today. I thank Secretary Marco Rubio and the United States government for hosting us, and I commend the positive role played by Senior Advisor Masad Boulos and his team and other officials in the significant progress achieved thus far. Today, we are talking about the real issues, the root causes that must be addressed to achieve a lasting peace in our region. Those include, first and foremost, security, as well as the return of refugees. In addition, and very importantly, we are discussing how to build new regional economic value chains that link our countries, including with American private sector investment. Our goal is a secure region, free of violent ethnic extremism, which is well governed. Working together, our region can be an engine of prosperity for all our peoples, and indeed Africa as a whole. The Declaration of Principles opens the door to a definitive peace agreement, giving fresh impetus to ongoing efforts of the Africa-led process under the East African Community and Southern African Development Community, as well as the Doha track, facilitated by the State of Qatar, where we have seen important breakthroughs in recent days. Our common aim is to conclude a comprehensive peace agreement as soon as possible.
But there are no shortcuts or quick fixes, and we have to do the hard work to get it done right, once and for all. Rwanda is committed, and we are ready to continue working together with all the partners in of this initiative. I thank you all. Thank you. All right. There he is. Secretary Rubio is signing as a witness the Declaration of Principles between the government of the Democratic Republic of the Congo and the government of the Republic of Rwanda. This declaration commits the parties to mutual recognition of sovereignty and territorial integrity, addressing security concerns, promoting regional economic integration, facilitating the return of displaced persons, supporting MONUSCO, and drafting a peace agreement. These are serious commitments from each side. The Secretary's presence here today as a witness signifies the importance the United States places on resolving this conflict to ensure both countries and their people prosper. We're looking forward to working with both sides to further our existing partnerships and foster win-win outcomes for all. Perfect. Thank you. Thank you. Thank you. Make sure you keep your pen. Good souvenir. Thank you very much. Thank you so much. This concludes the ceremony. Thank you. For your excellencies, please. Thank you. One question for the entire continent. Congratulations. Thank you. Thank you very much. For more visit, this is safe. mwakoze kutureba Reka mbabwire nakuyemo na marinette nanjye ibintu byakomeye reka mbabwire ikintu cya nyuma gisorejeho Kayikwamba na Nduhungirehe barasinye ariko ntibumvikanye nta nubwo bigeze bakina umukino wa gipolitiki utabaho ngo umwe akora undi mu kiganza oya harya ntabibaye ni impamo ya Mungu birebesheje amaso narindi barabifata kuri foto album buriya aho bagiye buriya bwo basohotse byo bashoje amasezerano no kuvuga ngo nta nubwo ntabwo babihererekanyije ntibari banegeranye ubwo aya masezerano sa yabo oya ntabwo twaba ngo saa yabo hagati harimo umuntu umeze gute buretse arashyushye kankuremo ikintu kibaye hano ubu ngubu nta bintu by'imikino reka mbanze ndetse nanjye ni kuri koti tugiye gusubiramo iriya ntuza iriya senariyo uracyambaye ikoti amasaha ageze koko ibitendo birahindutse iriya senariyo tugiye kuyikurikirana reka rero dutangire uko umukino wari umeze nta mukino wa gicu turimo hariya oya niba nuko nyine bitari bukunde ngo mubirebe uko bashoje barasinye ntabwo bahererekanyije impapuro ngo kwa kundi tubizi abantu basinya ikintu bahita begerana ntibahererekanyije impapuro icya kabiri ntazo bahererekanyije hagati yabo ntazo bahererekanyije ikindi kongo izavuga iti mu mpapuro baduhaye ntabwo ari wijya kuzana ibya kongo reka tubanze turebe impamvu yo gusinya iyi mpamvu yo gusinya ntabwo ikomoka mu bushake n'ubwumvikane bw'aba bantu basinya ariko hari umuntu utahagaragaraga wari urimo uvuga ngo umutangabuhamya bamufigireje twavuga iwa undi ukata inyuma ya filime ko noneho twanabonye noneho kuko we ntitumubonye ikintu kibaye ni uko Nduhungirehe n'uriya mudamu Kayikwamba barasinye
ariko bose icyo bakoze bahuriye ku kiraro ariko ntibabisikanye hakuze ikintu cyabaye bahuriye kuri Amerika rotasiyo buri kintu umuntu yasinye n'undi yagisigaye yego nyine ibyo nibyo yagise ariko ntabwo urabona iyo bashoje abantu bakorana mu biganza ibyo bintu mukerekana na za mpapuro muba mufite gutya ntubizi se hano ndashakaho kopi ndi buyibure kopi handitseho iki hoya ariko hari ibyo bagiye bavuga nka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urumva ikavuga yuko gusa ngo ibi ngibi ari icyerekezo ngo cyo gukura ingabo mu mahanga ngo mu gihugu cyabo ntigeze avuga ingabo z'u Rwanda nk'uko basanzwe babivuga muri Kongo urumva mu Rwanda naho rero ubona ko bavuga ko ari icyerekezo cyatuma cyane cyane ibijyanye no guhembera umwuka wa jenoside bikorerwa muri Kongo nabyo bihagarara noneho Amerika ikabahuriza hamwe ivuga ko ari environnement cyangwa se ari uburyo bwiza ikindi kintu ushaka kubasha gutera imbere no gucuruza no kugira gute hatarimo gushongana kwa bikanya mburetse gato mbere yuko tuvuga ibindi bintu byinshi ibyo basomaga nibyo bisinywa cyangwa haje indi kopi ni samari yavugaga samari y'ibikubiyemo icya mbere nibura cyiza numvishe kuri Nduhungirehe nuko impunzi zitibagiranye birumvikana ntabwo zakwibagirana zidashoboka ntabwo zishobora kwibagirana Katari wumvise hari impunzi bavuga bavugaga imfungwa n'abandi nuko biriya bitari ibya Katari kimwe n'ibingibi by'i Washington ikintu numva umuntu wenda udukurikiye yakuramo cyangwa n'undi wese nuko ntabwo ari final ngo ibyakozwe byitwa ntabwo ari finale byitwa never kiss you reka dukurikirane ntabwo ibirimo gukorwa na Amerika n'ibikorwa muri Katari ari amasezerano y'ibiganiro byagezweho ahubwo ni kunoza environnement kunoza umwuka watuma n'ibyo mutegura n'ibyo muzageraho urumva hatari iryo hangana kuko nabira byo muri Katari ya M23 na leta ntabwo ari ibiganiro no gutegura umwuka wo kuzajya gozajya mu biganiro niyo mpamvu bavuze ko hazajyamo uburyo bwo kugera kuri truce cyangwa se trêve agahenge k'igihe gitoya byazaganisha kuhagarika ry'imirwano hanyuma ibiganiro bya nyabyo bigatangira so abantu babisobanukirwa ntabwo M23 na leta ari mu biganiro muri Katari bari gutegura ibiganiro ariko mbere yuko ibiganiro kubanza kuba muhagaritse kurwana juste guhagarika kurwana ni kimwe mu myiteguro yo kuganira yego ngira ngo no hagati y'u Rwanda na Amerika rero ntabwo ari ibiganiro nk'ibyaberaga muri Angola nk'ibyagize gutebya ikindi kintu nk'ibyo byagezweho sibyo ni ukuvuga ngo ubangamiwe n'iki kugira ngo waganira waganira dusubira inyuma gato Kayikwamba ibintu by'ingenzi avuze ni ibihe buri wese aracyavuga ibyo babaje nk'ibyari bya kera ntibabaje nyine n'ubundi n'ibyavuze n'u Rwanda ruvuze ibibabaje reka dufasha abatumva bashyizeho umukono ntabwo mbona ni nko kuganira ku ndwara ariko mugishakisha umuti yego ariko indwara yabonetse no kwishakira umuti biba byoroshye ko ntabwo washaka umuti indwara utarabona gusa ikintu kiri hano kuko n'ubundi byo Kayikwamba avuga mu izina rya leta ya Kongo ibyo Nduhungirehe avuga mu izina rya leta y'u Rwanda nk'uko nabivuga ati ndi hano mpagarariye Perezida Kagame Kayikwamba ariko yibagiye kuvuga Tshisekedi ewe nta nubwo yibutse na Perezida Trump namwibutsa ko ushobora gusanga gusa ka diplomasi cyangwa se nta kintu muri diplomasi kigenda gusa kuko uribuka ko Zelensky yaje yambaye agapira abanyamerika bari bamwishe ukatuzira muri Oval Office wambaye utyo ikintu cya mbere gihari buri ruhande rurerekana ibibazo bihari u Rwanda rurerekana ikibazo cy'iyi mirwano kiri hano ariko icyiza gihari kiba muri diplomasi kiruta ibindi ni uko umukino wa diplomasi politike wibirindura nk'amasegonda mu by'ukuri ushobora gusanga ibyakozwe byose ya SADC yari ihuriweho ya East Africa yaki nonaha United States ariko Nduhungirehe yabigarutseho avuga ko there is no shortcut nta kunyura mu nzira ngiyapanya mu bibazo bihari avuga ko bigomba gushakirwa umuti binyuze mu mizi yabyo kandi avuga ko nanone process zisanzwe zishyigikiwe n'u Rwanda urumva kare ko zikwiye gushyigikirwa zigashaka umuti w'ikibazo avugamo ibi bya Yasa na SADC n'iki avugamo n'ibyo muri Katari ko bizakomeza so no kuvanga ibisanzwe birakomeza urumva ariko Amerika ifite ukuntu yitwarira ibyayo aya matangazo y'amasezerano na Amerika
turajyana amabuye yacu Rwanda ntituyanyuza mu Rwanda nta kibazo. Mwongere muzana itangazo rya M23 na gusa na leta ejo nkuko twabisomaga. Muri make ibyo bavuze biri mu nyungu za Amerika. Benze gatoya nukubaha ubusugire bwa buri gihugu. Ibyo byo ni bisanzwe. Ndimo ndavuga nyine muri make. Harimo kandi guteza imbere ibigendanye n'ubukungu mu karere no gukura ingabo z'amahanga nubwo ari bwo busugire no gukura ingabo z'amahanga ariko tutaza kuyobya abantu ibyo buri wese yavugaga ntabwo ari byanditse mu matangazo ni speech ntabwo icyanditse mu matangazo serious icyo basinye ntabwo iby'ingenzi mu byo bavuze hariya kubaha ubusugire buri gihugu guteza imbere imikoranire igendanye n'uby'ubukungu gufasha MONUSCO cyangwa gushyigikira MONUSCO ndetse no kugira uruhare mu bikorwa by'amahoro. Urimo kuramurekara usha bose nta n'useka nta n'ushinye bose barakaye hehe ngaho none se video ni ihari ihutisha video witwereke ahantu bari guseka hese basekanye ntibasekanye ntuze ariko basetse nta nembereka nabonye reka bahaguruke turebe kuko narumbiye ubwe aravuga ati abantu nicaye hagati none nibaza we arimo aravuga ati abanyafurika ndabazi abandi abakontorora mwarabampaye ndabagashyira ku murongo gusa ikintu kibaye hano ihutisha ugezaho aho bahagarara urabona ko atari nta nubwo ari umuhundi nta kintu bahuriyeho ntabo Amerika uzi umukino uri hano uzi ukuntu bigenze Amerika izi ubwenge ni ukuvuga ngo Amerika icyo yishaje reka turebe ngaho uriya yasekaga mugenzi we ko akunda imbere kaze maretse Laurent yikize ese yigezamo uzi ko yanze gutambutsa ikiganza ngo basuhuzanye ntabwo bihari oya umwe ashimiye uyu n'undi ashimira uriya mbese ikiraro n'uyu agarukiyeho ntabwo ahereje mugenzi we nawe agarukiyeho ntabwo bigeze bahari ikiganza komeza imbere gato heza ko kuri mwihuta neza urabona basekeye ifoto siko bitwatsinzwe basekeye ifoto mu kameramani basetse kameramani abaje ati ko mwarakaye baraseka ngo afate ifoto icyo twabanagaho kwara ubuseka aravuze ati muvuge karito nese mugare mu gihugu guseka kuriya nese baseka bari gusinya ngo baseka bari gusinya hoya kunona siko banishimye babyenjoyinga ariko arugusekera ko nyinyo ndamenye ikiri mu masezerano ariko amasezerano y'ikaramu ishobora kubisinya mu byo mukora byose ntimuzabangamira inyungu za Amerika uzaba umukire oya uzakira oya uzubaka ibintu bitatu ku isi imbaraga iyi imbaraga zaje burya n'amafaranga uyafite ko ntiwagira imbaraga ukene sibyo ni ukuvuga Amerika nkuko wabivuze mu kanya passage y'ibyacu Rwanda urabizi oya hano barasinye bati usare urya umwungu usibibamba ariko banza mu Rwanda ari hafi ukora ibintu byo ni bugufi rata yaho tuzungumuze Giswahili again arufa mine tugaruka Kinyarwanda ikintu kirimo umva ikintu kirimo nuko ikiraro gikomeye mujya mwibuka inkuru ya General Bingira atubwiye atafanda arambwira ati rukanka ntibace ikiraro urindire ku kiraro no kuvuga ngo Amerika kugira ngo yizere Kongo u Rwanda rutabirimo byayinaniye kuko ibintu bari kubisinya n'u Rwanda rudahari muri declaration zavuzwe Amerika muri UN ntago bikunda isanzwe ivuga ko u Rwanda rugomba gukura ingabo mu mazina ingabo zarwo muri Kongo hano babitinye hano nta kintu cyavuzwe secretary Rubio nabonaga ari kureba kayi ntabwo kuza gupagara hano ngataza gutsita yego itamufata ku munwa ikindi kirimo hano twibukiranye yuko Amerika ni igihugu cy'igihangange muri consideration mu buryo ki ibona imitungo iri muri Kongo yose bashaka ntabwo basigamo n'iy'u Rwanda uzi ko Burose yaraje ajya gusura ibirombe by'u Rwanda urumva ku buryo bavuga bati n'ay'u Rwanda nubwo na matona atabangana ariko iyo urufuramo ntimuyisige ya mbere muri Afurika ikora ibyo gaju n'ibimisire uyu munsi ubwo ari kuwa gatanu noneho Kongo yemeje uruhungire cyangwa urabyo cyemeje Kongo nge mbona no kuvuga ngo mwigamba ko mufite amabuye ako na make bari abafite nayo turakeneye ahubwo baramwe bati mwigamba ko mukize munsi y'ubutaka ariko hari umuntu uzadufasha gukura munsi y'ubutaka kaduha parikingi tukajya iwacu akoze karibyo
wasoma ubwenge byinshi kuwa gatanu reka ninywere mu karuni cyokora buretse tugiye muri weekend reka mborohereze nzanira shampiyona y'u Rwanda mbere kuko hagize ngo ni champagne naho shampiyona zana match mbere kuko umukino noneho wa politiki ugenze nzanira mbere ku muntu none ukuntu urebe ukuntu diplomasi y'amazi y'ikidendezi bajyaga bavuga ngo yahamaze imyaka 30 buriya ngo n'umuntu warwaye ku isi n'umuntu warwaye imyaka myinshi ngo yamaze imyaka 30 ku kidendezi ngo agahora yifuza uwamujugunyamo okay murimo murareba ukuntu match imeze viziyo ni ijyanye uraza gusanga viziyo yari ijyanye igikombe viziyo yida kubicuritse se oya yakabaye yo ibaye viziyo irabiya politiki kiyovu twageza sinze yasinze kimwe kubusa ngaba mbere bazabanyuma kiyovu sigeze hari match zitaraba ntacyo umva mbabwire politiki ukuntu ari igitangaza niba abantu mudukurikiye murimo kureba aka gataburo ikintu gihari nuza Amerika ishobora kuba ihinduye umukino wo muri aka karere umaze iminsi abantu hafi imyaka 4 barwana bikoze pfa bagaruka viziyo kabigiye gutwara igikombe sindi hano gusa ikintu kiri hano mu bintu birimo kuganirwa muri aba banyabubasha bose baza viziyo yatwara n'igikombe bahinduye politiki Amerika ikabiyibirinduye ntabwo bigeze bavuga gukura ibirenge ku butaka M23 ngo isubire iyo yavuye iva ahantu yari kudasubiza inyuma M23 wabyo bigiye kubiki kudayisubiza inyuma Sadek igiye gutaha yaratashye rega Sadek yabaye abantu bakihari physique buriya bari biba oya bayihagaritse kera ntabwo ari fonctionnaire uzi ikintu gihari kugeza ubu turabona ko match igeza nkuko mureba izitaburo ariko n'ukwibaza hagiye kubiki yewe nta mpamvu yo kurusha ubwonko bwanjye ikintu ngomba kwakiriza ubwonko bwanjye nuko ibya Kongo bishobora kujya bibadirika buri joro buri munsi buri cyumweru niki kubyo nta process long term nshobora kubakiraho ngo mvuge ngo ibya Rwanda ngo byazagira gute ngo Doha nimuva na Doha na makuru bashaka guhuza urumva no kuvuga ngo today uyu munsi tuvugana nta process iri muri Kongo muri ibibazo bya Kongo imwe rukumbi cyangwa nyinshi zihurijwe hamwe yakubwira ngo iyi ngiyi izatanga umuti nakubwiye yuko muri ibyo bita antibiogramme iyo uvuze imiti antibiotique hari nk'ahantu hanze gukira ikibyimba bakora ibyo bita biopsy bagafata agapande kamwe hari ikibyimba none example ntangabona sinako bigenda ariko no kugereranya bakavuga ati dufite imiti 5 dufite amoxicillin hano dufite chloroxane dufite ikindi kirano bagafata ka gapande kamwe bakuye ku kibyimba bagashyiraho ya miti yose yego bakareba niyo hari were reaction naho itari were iki byose ibintu nk'ibyo ngibyo bakavuga iki kibyimba rero kuko hanga byashwanyaguritse wenda twakivuza uyu muti niko bavura buriya yego hano rero ikibazo ni kimwe kidahinduka ariko ubanza arimo kugeragezwa imiti nka antibiogramme ngo bavuga bati reka turebe eida ni nka tombora ese ni Doha bakabadometseho ni Washington bagatomekaho ni Nairobi bagacomekaho urumva na n'ubu ngubu ntabwo umuti wa nyawo wari wagerwa kuko n'umurusiya azaza ashireho uwe n'umushinwa nawe ntabwo Amerika yaza kwicanga muri ibi ngibi ngo umushinwa asinzire n'ikimenyimenyi ushobora kuvuga ngo Amerika irashaka amahoro ikoresheje amabuye ariko izo materiel ikeneye izo matière première ikeneye zo kujya ikoresha mu bukungu bwayo muri isi yihuta umushinwa zikeneye n'umunyamerika n'umurusiya wese arazikeneye izi weraze n'ibi bihugu byacu ushobora kugira icyo bizimaza ibi ngibi ntabwo nabyita itangiriro ryo gukemura ikibazo ahubwo ni itangiriro ry'urugamba rukomeye cyane rw'ibihugu by'ibihanganye bigiye gutsimbanira muri Kongo urumva ubu abantu Amerikani bagiye kuza bati muze muyorere ibyacu muze muyorere n'iki ahubwo nibwo intambara igiye gutangira muri aka karere ndavuga y'ibihanganye bitsimbanira muri Kongo reka Kongo nayo yicaje ibihugu ibarani mu gihugu cy'amagana 845 bashaka kugabana Afurika nicyo ngicyo wenda cyo kuba yaba yifuza ibiri mu burasirazuba gusa unibuke ko ntabwo ari mu burasirazuba gusa bwa Kongo niho mvuga unibuke ko ifite na gahunda y'umuhora wa Robito niwe Robito bakaba barashinjaga u Rwanda ko ngo rwawitambitse nyine icyo Amerika cyayibabaje ni uko ushobora gusanga ku nyanja abahinde ari hafi abantu bakajya kuyitsindira kuri Atlantique kandi mu cyerekezo ku nyanja abahinde hari inshuti zayo nk'u Rwanda yego urumva kuko Tanzania yagiyemo muri Kolwezi Robito Tanzania ikora ku nyanja y'abahinde Tanzania hagati ya Kongo na Tanzania
hagati ya Kongo na Tanzania hama ikiyaga cya Tanganyika nta butaka bahuza barabuhuza Tanzania na Kongo babuhuza ariko ntago ari hanini ni amagana he hariya kuri za Kasumuze muri Zambia hepfo gutya wenda kugera muri za Zambia gutya ariko ni ikiyaga Tanganyika ivamo hakanyuramo agataka gake hakaza ikindi kiyaga okay nta kibazo icyo ntabwo kiri praticable ku buryo bajya kucyubakiraho birumvikana noneho bakavuga bati abanyamerika ntabwo twazarambiriza kuri Kolwezi Lobito kurangura kuri Atlantique reka dushake n'undi muhora ko ntantu bahurira ku butaka nge ntaho nzi bahura nibeshye akayaga kuko niba Tanganyika ikora kuri Zambia igakora ku Burundi nta nzira y'ubutaka bafite abanyamerika bateye imetero baravuga ati Tanzania nubwo ubwo bahura na Zambia kuko ko nyuma y'ikiyaga cya Tanganyika itazaho Lake Malawi Nyasalak bakavuga bati rero Tanzania yamaze kugeramo already ariko ntabwo twayikoraho inzira zabo magari ya moshi ku nyanja ngana kuri ya Tanganyika dufite u Rwanda reka tuzatwara y'u Rwanda dutwara ya Kongo mu side y'Iburasirazuba dukomerezanya na ya Tanzania tuguruka twikomeza twigendera petroli ya Uganda byose na petroli ya Uganda urumva avuga Amerika mu myaka 30 iri imbere iraje hangane noneho n'abashinwa mu bukungu noneho rero hano ikindi kintu kigiye gukora aba banyamerika baje muri ubu burasirazuba bwa Kongo barahasanzwe ariko bashobora kuba baje no muri Kongo yose baje muri Kongo ariko icyo Trump asa nkaho arushije abasimbuye nuko ashaka gukora ibintu official abandi bazaga bakanga gusa oya abandi bo barazaga bagapakira bagatwara noneho Trump we nk'umucuruzi aje hano official oya nanavugaga bavurire henyizo b'abadamu bajyaga baza babaga mu magambo menshi kandi nabicyo bashaka bakize ariko batadoma kunuza abademokrate babashinja kuvuga badakora gutyo hari bane kugeza ubona muri abangaba ngaze kwirirwa agenda mu biyaga bigari ni business haje umucuruzi aza kuvugana maneko bajyanye na muzeyi kandi ubundi siko bijya bavuga ko abacuruza abantu bacuruza bakomeye ntago bagishobora kugirana amatiko areba ko acuruza amabati undi agacuruza n'iki aravuga ati ubwo ncuruza amabati uri akaba afite imisumari tuzarima isoko rimwe ahubwo nukumenya ko niba mutuma imisumari nshaka gatwara amabati yanjye none baracuruza ku nkambi z'impunzi z'ikigeme umva ikintu gihari hejuru yazo banza wumva ikintu gihari hano aya masezerano u Rwanda rushobora kuba inzira narwo rukagurisha amabuye yarwo uko narwo rugiye kugirana amasezerano na Amerika kuko icyo kintu gice rugiye narwo ruragirana amasezerano na Amerika ku bucukuzi nk'uko bikubiye hamwe ibi bikubiye hamwe yego nyine ntabwo u Rwanda ruherekeza Kongo ruherekeza izindi narwo muri no diro icyo nari rucuro sinzi birashoboka arahita base hariya ikintu cya mbere hano rero gihari ikintu gihari u Rwanda kuba rushobora kuba cyangwa ruraba ikibuga cyiza cyo gupakiriraho ibyakomotse muri Kongo ikibuga cy'indege bagahise kisanwa byanze bikuze kigoma icya kabiri reka nsoze igitekerezo cyanjye icya kabiri u Rwanda kuba narwo rugiye gusinya amasezerano hagati ya Amerika y'ubucuruzi burimo n'aya mabuye ntawe uzajya urushinja ngo rucuruza amabuye y'amibano muretse nsoze igitekerezo cyanjye na Kongo bifite ibyo bakoze bisa n'ibyo ubundi hano umuntu uzunguka kurusha undi hagati ya Kongo n'u Rwanda nuri buba afite umuntu uzi gukina neza diplomasi kandi iganisha ku nyungu z'abanyamerika n'ubucuruzi niwe uzunguka ariko don't forget kandi akorohereza reka natwe tuvuga abanyamerika wibuka ko ino projet ari initiative ya Kongo yego siyo yisabiye se kuza kubafasha kugira ngo bagire umutekano gati tubahaye amabuye mudufasha tugira umutekano sibyo none se umuntu azungukira muri projet kurusha Kongo yayizaniye kanange nifate n'inka ariyo yidiringiye icyo nari ndimo mvuga wowe ushobora kudiringa isoko sibyo ukarizana ese ubu amabuye azava muri Kongo yose azabarwa azagurirwa ku giciro kizwi ukurikije uko ubucukuzi bwabo buteye Kongo izazana intuze izazana Amerika izazana abantu b'abagenti bafite n'utujire tw'umuhondo nyine icyo nashaka kukubwira bazajya bagira bashaka kuvuga bati dutwaye tone 2 batwaye 40 mu Rwanda uko byagenda kose dushobora gucuruza tone 2 zingana n'iza Kongo ku isoko ariko ibyacukuwe bitangana ariko icyo nashaka kuvuga si icyo ndiho diplomasi hano ikizakora rego umuntu ashobora kuba yaguhaye n'isoko ari wazanye diru ariko akabara kunaniza sibyo bigatuma wa wundi usa nkaha ari umukomisiyoneri ari urimo kunguka kurusha nyiri gicuruzwa hano rero hagiye kuba diro y'ubucuruzi ariko bushingiye kuri politiki
uri bukine neza diru rero niwe uri bwunguke kugeza aho match igeze. hanyuma M23 ko nako leta ya Kinshasa ko mu bintu biraje ishinga nta rukundo isabwa kugirira umunyamerika nkuko umunyamerika nta rukundo yifitiye. Icyo leta ya Kinshasa ishaka no kuyikurira M23 mu nzira, kuyikuriraho yafashe yabambaya. None kuki ibyo mutabibona byo kari ikibazo? Nacyo ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo. Njye nibajije kare ndavuga nti uko bagiye gusinya abarigoma bazahaguma mu bintu barimo kuvuga. Si wabo se mu bintu barimo kuvuga nyine bahayobora nkuko bahayobora ubu ngubu cyane. Hanyuma niba umunyamerika yese agiye gucukura avuga ati twebwe ducuruza kuri make ya musaza akira. Genda bana Amerika ishaka kugira ngo ikintu kivuye ku butaka bwa Kongo abaturage bayo bayorohere. Iye kuvuga yuko irimo kugura amabuye y'amaraso kirimo kugira gute kuko Kongo yari yatangiye kuyireguzwa ahantu hose sibyo kuko n'ubundi Amerika isanga ibona aya mabuye ariko muri Amerika ukuntu bateye urabizi nawe ayo mabuye ya Kongo ntituyashaka iki n'iki mabuye y'amaraso buri kimwe cyose. So Kongo ishobora kwibwira ngo yatsinze igitego yatsinze u Rwanda yatsinze M23 muri mwe wese ariko Amerika mu buryo bwa diplomasi kavuga iti barababeshye twagira ngo musinyire ku mukono ko ibivuye iwanyu bizi wacu byose biba bikeye. None ukavuga ati bika tubigira akarere nibivuye mu Rwanda bimere gutyo ibihugu bigasiga bishinjanya ngo ko u Rwanda mutwibira amabuye mugira gute izo zikaba intonganya zisanzwe ariko umunyamerika agakura amabuye mu Rwanda azi ko atarayibwe muri Kongo ari ay'u Rwanda nayo ko bafitanye amasezerano yo kugura kugira ngo business ya Amerika ibe safe nimushaka mu Rwanda ahubwo Amerika yataye mu kagozi Kongo. Kugeza ubu impamvu ntarimo kuvuga uwahombye n'uwungutse nuko match itaratangira ahubwo hano n'ukwibaza niba izi sinyatire zirimo kuba aba banyamerika bari hagati y'ibihugu bibiri ntacyo bavugana n'inyeshyamba zifite zone yazo haba inyuma y'amarido hari ibiganiro birimo kuvugwaho hari icyo Amerika irimo kuvugana na M23 ariko Amerika ntabwo ari ubwihisho iba mu bitugu bya iri muri Qatar buriya ibintu biranditse soye declaration na leta ya Kongo isohoye indi bagiye New York nako Washington barasinye inyeshyamba se bizibwiye iki ariko uzi impamvu kuko ibi byose byakozwe ahubwo icyo uvuze nemeye nuko Amerika yicaye Qatar kandi ratangaza twarabonye ko ari Thomas waryanditse ryarindi zarizane Thomas we se ntago twaje gusanga ari we mwanditsi twarisomye dusanga ari Tom ninde zana ryatangazo ngo yemera bonye zana itangazo twere uko twabigenje yaribuze se badi urubupagani rwose itangazo ntaryo mubona badi dore ukuntu itangazo rimeze ese ntuyaze ejo niho yasomye narasomye brosari nuko bimeze ubundi niwe mwanditsi ahubwo buri muntu yamuhaye agafurashe kandi kahakirimo wadi ngira ngo hajyeho iriya logo na kashe ariko yaba ari n'umuhanga none se uramwita nukomera nka wundi ujya ukina lore z'abantu babiri ari umwe ariko ubundi reka turebe ku bwa Thomas n'ubundi batiri banaganira ko bati buri wese naho amahari ye gusakuza tubaze tuyacukura amabuye nta kibazo gikemutse impunzi idatashye FDL itarashwe patata ibi bintu shaho cyo kora ntawe uvugana njya mu kanwa erega umuntu agutungiye igitoci mu kuzimu kwa Kongo n'ukuntu hejuru y'ubutaka bwayo ntabwo gukoresha ubwenge bwinshi aho ngaho urayoboka akuzi basanzwe bitwa abakoroni abantu bakoronje isi none igihugu kirabihamagariye kiti shida njo muze mwihuta hano hari amabuye sesa abayore yemwe uri Amerika watinda none se wabahamagaye ati initiative ni ya Kongo bati senene zaguye za zahabu reka mbereke reka tujye kuryama tuvuge ku zindi nkuru hanyuma ariko ejo na France izahuza karo karere France nayo igiye kuza kandi wibuke ko n'Ububirigi buje Umubirigi we yaje yisize se Prevo yavuze ko kuza i Kigali ngo bigoye saza ari kure oya nizo uzamwakira ko yagiye mu Burundi se ese afite ambasade ariko reka mbabwire ikindi umwakira nta muntu afite umwakira ese nta gihugu kiza mu Rwanda nta ambasade cyafite ntabwo haza minisitiri kuri rwego nta ambasaderi afite anaje nabwo biba ari diru bigatuma kwandi uhungira aribo barimo kumubungabunga nk'umuntu ushaka kugira icyo azana ariko umva ikibazo mfite mbere yuko tunavuga kuri aya mabuye twavugaga ese rwa ruganda rutunganya amabuye undi bahannye se
oya ni rwo mu Busanza hari intuza bavuze mu Busanza igiye kubakwa ngo izaba ariyo dufite muri Afurika na South Africa. Apana kampani y'ubucukuzi cyangwa aho bayagira. Ni ukuvuga ngo iyo yo mu Busanza ikikora ubundi ngo aya mabuye yo bayacukuye yandi tuba tureba akiri mu bitaka buriya ngo ashobora kuba arimo nk'ubwoko butatu bw'amabuye na butanu birashoboka cyangwa bungana. None icyo uruganda rukora urwo ngurwo bubaka rugezweho rurayungurura buri kintu kikajya ukwacyo. Noneho wowe waza kugura ukagenda ugura ikintu ukwacyo mu gihe ubundi ubusanzwe ukuntu babitwara ibi bapfa gusa nkaho bayungurura baraza akavuga ati yewe nguze wenda zahabu kandi azakuramo ikindi kintu noneho wakatwara n'ibideshe byose biri kumwe na ryataka yagerayo akayungurura agakuramo andi mabuye y'ubwoko nka butatu bwiyongera kuyo yaguze kandi kubera ko wamugurishije harimo n'ibitaka aguhera ku giciro gito kandi yatwayemo ubundi bwoko ngo butatu cyangwa bubiri. Ibyo rero bikaba ari impamvu yatumye u Rwanda ngo rwubaka rurimo kubaka rwa ruganda rwo mu Busanza ngo rwihariye niko numvaga babivuga ko ntibyavuzwe n'abo mugabo w'ubucukuzi yavugiye muri arabiye ndumva icyo kiganiro nagikurikiye. Noneho akavuga ati icyo gihe icyo tugiye twebwe niyo twaba dufite amabuye make usibye ngo atari make ari kugeranyije ibindi bihugu nka Kongo irabarusha abandi baza ko ufite ubutaka bugari abandi baza kuyakoresha. Bo icyo bakora nuko abacukuye bya bideshe Kongo ishobora kuzana amabuye yayo yindi y'ibitaka ikayunguruza hano noneho uyigura akagura amoko ane aho kugura bumwe kandi ku giciro gito ko harimo n'itaka. Uwibugande nawe akaba yazana abandi kuko ngo kugeza ubaho muri Afurika bakuba bikorera ni South Africa. Rero umuntu atekereza transport yo kujya South Africa akazongera akajya kugurisha Burayi n'undi ngo agasanga birangana nuko batwara deshe. Urwo ruganda rwo mu Busanza numvise rubaye rugiye gukora umunyamerika agiye gucukura ntabwo yajya atwara itaka kandi hano ari bugenda amaze kugira ate kuyungurura. Byose birashoboka bareba ku giciro cya transport niyo babijyanye icyo bungukiramo bagasima gutwara produit fini cyangwa gutwara produit nubwo itaba fini ariko gutwara ibiyunguruye bavuga ko bihenduka kuko hari n'igihe usanga ibyo muri Afurika byose babijyana South Africa kugira ngo bayungurure babone gutwara ko bavuga bati urabona abanyamerika ikibazo baba bafite nari ataka baritwaye bamaze gukuramo iby'ingenzi naryo barishakira ikiguzi ngo ribone aho rijya nkuko bohereza ibishingwe muri mu Bushinwa. Eregaho ibuye ribayibuye mu karere k'ibiyaga bigari. Reka dusubire ku nkuru zacu zo muri Kongo ari naho turi. Nyuma y'ibi rero nubwo amasezerano arimo gusinywa nuko M23 ishaka kwinjira muri Warikare ngira ngo urashaka ko Trump aza agasanga bagezemo buri muntu akaguma aho ageze ubwa ntunzu bwarashana irajya kuri rufamine ku birombe by'abari by'abanyamerika. Nibyo byiza nibwo izabirinda ikajya yunguka. Uzi se iyi nkuru tuvuga byinshi rezilita zayo turazimenya mu cyumweru gitaha. Byinshi biraza kwisobanura. Turareba nyine buri wese. Icyambere Kinshasa iraje ivuge. Nagereka kuvuga. Icya kabiri Yolanda Kigali araje avuge. Icya gatatu Amerika nayo ntiri buri kivuga. Ububirigi nabwo buraho. Macron w'Ubufaransa nawe araje. Ese kabashinwa mba ntababona mu buryo buri seriye. Abashinwa ntago abashinwa perezida wabo yigeze akiri vice president. Yigeze kujya muri Mexique. Aravuga ati rero ukuntu bimeze umuntu w'umunyamakuru wo muri Hong Kong uretse ko Hong Kong ihora ishaka kwigenga n'ibiki byose aravuga ati twe ntago tumeze nka Amerika yivuga mu mazina ati twe ntago tujya dukuraho ubutegetsi ngo dushyireho dushaka aravuga ati twe icyo dukora ni kimwe twe turagenda tugafasha ubutegetsi natwe bakaduha icyo dushaka twigendera mu bindi bikorwa hari ahantu z'intervention yo gushinwa mu militaruma ntabwo ari Afurika uretse base imwe bagira muri Afurika muri Djibouti nabyo mu byo gucunga amato yabo anyura muri Mer Rouge nta handi bagira base ahandi bayigira iwabo bazabezana abo nibo bahita abashinwa ariko Warikare baravuga ko hari ibice 23 irimo kurwana gusa baravuga ko hari aho yavuye nk'ahitwa yasubiye inyuma ahitwa Kibati M23 ngo niho yasubiye inyuma mu gihe muri Masisi ho ngo bavuga ko hari lokalite yitwa Kasopo abahoze rino ngo bayifashe ngo nyuma yo kurwana nayo 23. Ubwo niyo vutane kuvutanya imirwano irakomeza ese bazareka kurwana bareka ko bavuze ko bazajya barwana mwemuretse bashotowe
moye muretse bavuze twebwe nta gahunda dufite yo gufata nanze ndebe Kinshasa twebwe nibadutera tuzatwirwanaho tuzirwana bo ntabwo mu migambi ya 23 nta kuvuga ngo bo baravuze ngo ni nka bya bindi ngo bagira gute bivuga gutera nyine no kumvikanisha ko bo ahanini atari bagashoza ntambara reka tuvuge gutyo ubwo ubashojeho intambara mbahaga kopi se k'ibyo Nduhungire yavugaga mu gasomyo bababeshya bababeshya na se Muvento ndakomeje Muvento ntigirwa yakayikwamba nimo ndayisaba mu yayo imwake nakwimusaba ministre ntibayimwaka kadukoze tukanyuze mama mu gihe ndimo nkohereza hashyize kuri groupe ya Kagapepure ndavuga ka rubanda ariko munzanire umuntu witwa Patrick Muyayejo bundi uko yari yavuze kanze nyimuhe utarakamuha oya kari muri groupe nini yavuze nabi cyangwa ashaka kuzura kabuze oya ndagira ngo urebe ukuntu mace dushobora kaje saa 12:27 ongera ukamwereka ndimo ndavuga ngo iyi match ishobora kwibirindura Bugesera igatwara igikombe pe Bugesera cya champion ni imvange niba yakabonye aradufasha ariko ikibazo bari abantu nta vare bagira kubera ko ejo umusibo nejo cyangwa ejo bundi hashize iminsi 2 umusibo ejo n'uyu munsi ubwo Patrick Muyayejo mu kiganiro kuri radio Okapi radio ya UN ya Monisco muri Congo hari ibyo yavugaga niba ijwi ririmo mwarirekura tukumva nyakubahwa minisitiri hari ibihu byinshi kuri ibyo biganiro bya Doha nta gihu gihari namba kiriho igihu mu by'ukuri cyaba gihari ni icyo mwe mushaka kuzanamo kuko ubw'ibyo biganiro byabaga ubwo perezida wacu yari imbere ya Emir wa Qatar yahuraga na perezida Kagame hari ibintu byinshi baganiriyeho baremeranya nababwiye kuva kare ko ibiganiro bitavuze ko bitatanze umusaruro nk'uko mubivuga ikibazo gihari kuri twe si ukuvuga ngo ni ibihe byatanze umusaruro cyangwa n'ibihe bitawutanze ikibazo kuri twe ni ukumenya niba dufite ibyo mu mujyo w'amahoro cyangwa atari ko bimeze kandi ndatekereza ko muri ubwo buryo dufite icyizere cy'ibiganiro byubaka nawe nibyo nakubwiye ngo mufate ibyo bibi byanyu mutegereze amasaha agiye kuza muzabimenya mugereranyije n'ibizaba ubwo noneho twitega iki kuri ibyo biganiro byaduha kugira ngo kugaruka kw'amahoro kugere muri icyo gice cya RDC nyumva amahoro niyo ntego yacu nibyo rwose twabyitega harimo n'ibiganiro biri kubera Doha kubera ko turi mu nzira ya rusange ku rwego runaka ariko hamwe n'intego yo kugera ku mahoro kandi ndatekereza ko ibirimo kubera Doha bizatugeza nabyo kuri ayo mahoro ibirimo kubera Doha ngo ni nyuma ya za declaration cyangwa se ya declaration conjointe hagati ya AFC M23 na leta ya Congo ubwo mu gihe tugitegereje nyine ibi byavuzwe na Congo na internet iri kwanga byose ngayo nguko rero niba babonye itangazo barizana nako yantuza mbahaye ya Minister Nduhungirehe umaze gusinya mu kanya uburege wabo ni kumanywa Washington ni nka turi saa 8:47 Washington ubu rwose bagiye kunywa gacyayi ariko ntihakonje cyane ubukonje bwa bari kudegere Celsius 24 z'ubushyuhe yego bashyushye batangiye kujya mu kwa kane batabaye gukuba tokombe ahubwo mwaribonye niba yabashe kuribona simbizi kugira ngo ryaje ngiyo amasezerano nka kuriya yitwa ati gicamunsi cyiza mu izina rya perezida Repubulika Paul Kagame mu izina rya perezida Paul Kagame na guverinoma y'u Rwanda ndashaka gutangira nshimira perezida Donald Trump mu kwemera ko habaho impinduka zigaragara za nyazo mu biganiro z'uburyo dushobora gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Congo bigenda byatumye habaho iki gikorwa cyo gusinya aya masezerano ya Declaration of Principle kuri uyu munsi
ndashimira umunyamabanga wa leta wa Amerika Mark Rubio ndetse na leta z'ubumwe za Amerika kuba batwakiriye kirashiko gishizera I commend ugeze ndashaka ku narashimira nyine n'ibyagezweho na Bruce ibyagezweho mu ruhare rwakinwe na senior advisor Masad Bruce umujyanama mukuru wa Trump ndetse n'ikipe ye n'abandi bategetsi mu byo tumaze kugeraho kuri uyu munsi turimo turaganira ikibazo kigaragara umuzi w'ikibazo ugomba kuvugwaho kugira ngo tubashe kugera ku mahoro arambye mu karere kacu ugomba guhabwa umurongo aha ibi birimo harimo umutekano ndetse no gutaha kw'impunzi sibyo hariya hejuru hari akantu ko hejuru gaza ngo in addition yego subiza iyo ngiyo uvanyeho turabibona ati ikindi kiyongereye kandi gikomeye hanyuma ku buhanga bw'ibyuma ndaboherereza komenti ya madamu Yolanda Makoro umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda uri Washington iyo aduhaye ngo tugire ku kantu komenti akoze nako mugasome n'irya Kongo ngiye kuribaha naryo riraje ariko nkomeje no kujya gushaka irindi ndagiye uretse ariko wakira akazi dukomeze dusome nyine nageze ku mpunzi comment ya Yolanda nayo ndayitanze nirangira muri hari akari hejuru kariya avuga ngo byongeye ngo ni iby'ingenzi cyane urumva ko twaganira ku buryo bwo kubakira hamwe ubukungu bw'akarere ndetse n'uburyo ibihugu bikorana urumva harimo abikorera ku giti cyabo b'abanyamerika ati intego yacu abashoramari b'abanyamerika ati intego yacu ni uko akarere kaba gatekanye kakaba ari akarere kazira ni nk'ubuhezanguni bushingiye ku moko kandi kakaba ari akarere kayobowe neza gukorera hamwe rero akarere kacu kaba nka moteri y'iterambere ku baturage bacu ndetse na Afurika muri rusange hanyuma rero aya masezerano yasinyweho umukono ngo akaba akingura yugururira imiryango amahoro arambye amahoro definitive akaba akingura imiryango icyazagerwaho nk'amasezerano y'amahoro kandi nyine bigatanga imbaraga ku twigoro dukomeje dukomeje gushyirwaho mu nzira ya East African na SADC ndetse na gahunda y'Doha muri Doha nk'uko leta ya Qatar irimo kubigiramo uruhare ahandi ndakingirijwe komeza ahandi bavuga nk'uko leta ya Qatar bigiramo uruhare aho babonye n'ubundi breakthrough ndasubira kwiga ikizungu babonye nk'aho reka mvuge nk'uko bashobora kuba barageze ku masezerano cyangwa se ahagaragaye nyine ni inzira itanga icyizere yego intego yacu duhuriyeho ni ukugera ku mahoro comprehensive peace agreement as soon as possible gusa aka kantu ka nyuma agasoza ka nyuma ni akazane ngenda kabona ariko hariya kereka niba atari kugasoza ati ariko nta nzira z'ubusamo cyangwa se quick fixes ni ukuvuga ngo ni uguhutiraho kano kantu cyane but they are not shortcuts or quick fixes and we have to do the hard work to get it right once and for all ati rero nta byo guhubuka nta n'inzira ya panya shortcut turumva ihari tugomba gukorana umwete n'imbaraga kandi mu buryo bunyuze mu kuri kandi ibyo bikagera kuri buri wese ati u Rwanda rero rwiyemeje
kandi rwiteguye gukomeza gukorera hamwe n'abafatanyabikorwa bafite uruhare nyine muri ibi byose kugira ngo ibiriho byose bikorwa bibashe kugera ku ntego nziza ngayo ngo thank you all ndabashimiye mwese iyo ni inyandiko yasomwe na Nduhungirehe i Washington. Iyo ni inyandiko yasomwe na ambasada Nduhungirehe, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda. Mu kanya twarebaga ngira ngo abibazaga ibyavuzwe ijambo ku rindi n'ibyo turimo turahiga kumenya niba tubona ibya Kongo muya ntarabiguha yarimo arampa mukasekuru ntabwo yakuburiza arimo arakubaza ngo ubikeneyeho iki yaguhereza da araguha da saza ushaka kubitwara mu gitaramo ibintu kayikwambaye ubundi umuntu yabibura ntabwo barabishyira. Hanyuma ku buhanga bw'ibyuma badufashe batuzanire igisubizo cyangwa komenti ya madamu Yolanda Makoro, umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda, nawe uri Washington DC, wajyanye na Nduhungirehe ambasada. Kivuga ko ibintu nyine biri kuri level ya communication. Nari nayibahaye komenti aduhaye, niba yabonetse bayiduha. Iyi ntabwo ari haracyariho iyo Nduhungirehe. Okay. Kuntije internet nge yanzonze biragaragara ariko hariya kuri yaje ngiyo. Aha. Nizere ko hejuru birapfutse nta kibazo. Okay, thank you. Ngize ngo bije uko byakabaye. Wari kubundaburije. Ibyo basinye uyu munsi, today signing of the declaration of principle for peace by the foreign ministers of Rwanda and DRC, hosted by Secretary of State Marco Rubio, represents a notable change in the conversation about resolving the situation in Eastern DRC in a sustainable way. There are no shortcuts, and all parties will have to do the hard work to get this done right. Rwanda look forward to the comprehensive peace agreement that will cover all the important issues, including security, governance, and the regional economic integration initiative. harimo kote somehow y'ira statement nicyo asa nkaho asubiyeho nibyo nyine inzego zigomba kuvuga ibintu bisa. Ikintu kirimo hano ngira ngo nubwo ntarimo urimo kubimpa atarimo kwemera ko ngira ngo wenda harako ntuza yaragakoze niko keza kugira ngo abadukurikiye babashe kumenya urimo kubivuga ku buhanga bw'ibyuma baragakoresha. Ikintu kirimo noneho twerekeza amaso Kongo. Aya masezerano n'ibindi cye Muventuru irimo yibwira ubwo naho ndimo subiriya se n'ubundi ni ibi nuko ariko bari babikoze ibyo twari tumaze gusoma. Aravuga arasa nkavuga ibya Nduhungirehe yavuze umutekano, ariko cyane cyane ntarimo kwibagirwa n'ubucuruzi ko buri mu bivugwa. Hanyuma uyu muvandimwe kamwite M23 aragira ati Hello Scovia, ibibereye Washington ntabwo tubyemera, bishobora kuba byiza kurenza uko twari dutegereje uyu mwanzuro. Bracket impunzi zirimo ziraganirwaho mu buryo bwatumye Muventuru w'Irwana, ariko ntibitangazwa ku rwego biriho cyangwa ntibitangazwa n'igihugu baje. Oya, ntibitangazwa ku rwego biriho. Impungenge z'impunzi n'impamvu Muventuru w'Irwana iyo niyiganirwa amasaha menshi ku biganiro birimo kuba ahantu hose, nubwo iyo tuje babivuga mu ijambo rimwe, nubwo iyo tuje babivuga mu ijambo rimwe. Bracket tu vois ni oui. Gusubira inyuma byo ntibiranavugwaho, gusubira inyuma byo ntibiranavugwaho mu biganiro by'ingenzi, ariko impunzi zigiye wabasuzi ko tugiye no gukora umuhanda Goma Rucuru
kandi n'uri gukora isoko ararifite. Ibyo byose biraza gutuma ubu bucuruzi basinyiye bworoherezwa, natwe tubonereho natwe tubonereho dada yetu gucyura ababyeyi bacu, nibura basigaye bazagwe mu gihugu cyabo. Merci beaucoup dada. avuze akantu kerekana ko nta gahunda yo kuva hari ahantu ihari, nibo bazakomeza kuhayobora whatever case. ahubwo ameze nk'uwigaragambije. Oya, urumva we arakora comment y'ibyo turimo tuvuga ngo impunzi, aravuga ko impunzi ziganirwaho, ariko impunzi zavuzwe na Nduhungirehe. Ariko uriya nyirazo none ntazo yavuze, nyine yavuzemo displacement, sijui abantu bavanwa mu imbere mu gihugu. ariko icyo uyu nguyu yasa nk'ambwira, arambwira ati ku meza z'ibiganiro bifatika impunzi mbese ni nk'ibiganiro binini, ubwo ni nka Katari wenda Sadeke, apana wa muntu muza cyangwa babampatse ibihugu yo baje. Aravuga ko mu biganirwa cya mbere gikomeye harimo impunzi, ikindi nuko abantu bashobora gukora abantu barimo gushyira imbaraga mu gukora iriya mihanda kugira ngo ubucuruzi bwabo bwihuta, ariko nabo ngo babonereho ko akarere kabona umutekano ababyeyi babo, nibura basigaye bakazagwa mu gihugu cyabo. Urubona nyine hari abashaje bamaze imyaka myinshi mu buhungiro. mbere yo gutwara amabuye n'amagari ya moshi banze baca inzira, baragiye guca inzira iyo mihanda zitaha kuko niyo rutwoze niyo rutwoze iki kibazo. ariko si ubundi ku bantu bajya bitekereza ukundi, kuko buryo imitima yacu itekereza mu buryo butandukanye. ubundi abantu bumva nyine ko M23 nibuji ufata kujya ugahuha ngo nimugende ngo mugire ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibi biganiro byose muri ingabo zikomeye kuriya wakwishimira ko zijya he? Donc bavuze ngo habe igitangaza ngo M23 ngo iva hire, nyine Kongo uyigishije inama yakuvuga ko M23 yajya he? Amerika yasubiza ko M23 yajya he? Ije Kentucky, Michigan n'ahandi hose. Icyo ndimo mvuga bazafata ubutaka, bazafata California bayihe M23 California yabaye igihugu cya kane gihize ku isi byihorera babisinyire. umva nkubwire icya mbere cyo Florida nicyo barimo ama beaches nyine zo ku mazi zirutse zo ku Kivu cyangwa Tanganyika. ziraziruta we. Ariko nibyo navugaga, iyo umuntu ari mu ntege nkeya yumva abantu bashize ngo bigeze gute, ariko ntago bikunda kuko ntago ari ibintu byo automatique ugira gute. Ubundi se Amerika, ubundi se M23 higana na Amerika cyangwa aho yafashe na Amerika ni ku butaka bwa Amerika cyangwa ubundi wari wese si wabo. Hari ibyo Amerika ishaka M23 yabibimye. Reka ntabwo ushobora kuza gucuganura rero ahantu rero biturika. Ikintu cya mbere barashaka gucecekesha, bajya guturitsa n'ibintu muri Iraq na Iran birirwa bibayo kandi baturitsa ibyo baturitsa, akoze ko Amerika bagize nk'abakorera. Ariko impamvu bajya hariya guturitsa kugira ngo batware, rimwe na rimwe baba basanga ba nyirabyo batemera gutanga. None abangaba nta nubwo byasinyiwe ariko si kofi hagati, ahubwo bo bagiyeyo no kubasinyira. ko naningize kugushota ngo nawe uri shoto muri muke nabo bavuye habajyayo. None se ntabwo Amerika izaba uri batumaho bari bicanye n'u Rwanda. Ubundi se ibintu byose bararinda bajya mu ntambara y'iki se, kandi ababa bafiteho ubushobozi bwo kuvuga ngo muceceke. Ubundi butumwa butandukanye bahabwa M23 bw'umuryango mpuzamahanga. Icya mbere ibyo mwari murimo bigize bite? Kiriya kigo cya Mubambiro kirimo ingabo za Sadeke kigomba kuba aricyo kigiye gushyirwamo ibikoresho byubaka umuhanda, ziravamo zigomba gutaha vuba. impamvu zitabura. Oya wivuga ngo impamvu ntabwo Amerika ntiri bwemere ko aba bantu bamara icyumweru igoma. Muhindura izina mwogaheka mwe mwaryanditse nabi. Irindi erega nibyo nanigiye kuvuga. Nibo baryanditse cyane ko ryaje. Ubundi kwa kundi nakubwiye gene hariya najya kwaturikiriza ibisasu bihazenguruka, ariko ubu noneho bagiye gushyira kubaka imihanda. Ni ukuvuga ikigo cya Mubambiro kirakeneye ngo kijyemo Katepura. Oya kubera ko aricyo kiri hafi hariya nicyo kigiye kuba kampu y'ibikoresho. Nibyo nababwiraga. Mbona umunyamakuru yitwa umunyamakuru w'umunyazi. Steven. Oya. Wa wundi wakoze documentaire y'amasaha 2. Rutendo nyine. Oya niba ni Matanyerere simbizi zina riki. Niko yitwa nyine. Yarari muri icyo kigo cya Mubambiro. Yagizemo imbere se. Ako se sawa. Hari ni Mubambiro ni hehe? Kuko abantu yerekana kavuga ati rero izi mbunda ntago zarebaga ahantu. Ari ku kibuga cy'indege hariya. Oya. Zarebaga i Nyarugenge. Uri areba Nyiragongo gutya hakurya. Ntabwo naharebye, ntabwo namubonye. Abivuga ati izi mbunda ntago zarebaga mu cyerekezo 23 yari irimo. Zarebaga i Nyarugenge.
ariko ibyo ntabanga ririmo zafite abantu bose hano yahasanze kuva ngo mujyi Kigali ni ibirometero bingahe hano bahasanze imbunda nziza zo kurasa zirasa kure mu birometero nk'iryita uzajye muri ka kazungu bakarimo mapu bashushanyije Kongo umwaka ushize ariko wabura amafaranga oya Kongo ishobora kugura ibikoresho umva cyashoye miliyoni 790 z'amadolari baraziba baragenda bakazana izishaje za second hand z'ahandi bagiye n'ibidakora none se ntago bakubwiye ko Sukhoi bakuyemo moteri zikajya mu bwato ibyo ni ibisanzwe ariko ibyo muri Kongo waroza Afrika niyo ubundi we kujya muri poti nziza muri Kongo ubu umuntu akajya kubeshaho nk'umwaka wirirwa widagadura ureba ibitendo bira muri Kongo waba muri pota mwiza ubundi ukataha ariko ubwo rero turimo tugana no ku musozo Wazalendo nababyara babo nyuma yuko abaje ati kuki mutubuza bapfuye iki ariko ngo bapfuye imodoka hari umujenerali wabihakanye abaturage baravuga ubwo ni Kenge wabihakanye ni Kenge cyagiye mu gitondo we n'umukoresha ntuzi noneho Wemba ni ntuzaro bivuze Steve Wembe yabivuze general araza aramuhakanya abaturage muri komite barabwira bati ko mpari nk'abantu abaturage batari koko turimo twumva biturika nabahaye video harani muri Uvira bayibonye ni Uvira nyine aho batarayibonye cyaba ari ikibazo nayitanze aho Wazalendo birimo birwanira wari bayibahaye video irahari wari bayibahaye cyangwa uracyayifite irahari muri groupe je internet yananiye mu mashini niba atayibonye twamufasha nongere ngerageze connecting ariko oya nta mpamvu nanjye nagufasha hari umuntu uri muri Canada Vancouver udukurikiye arimo kunsetsa ngo inzego ziratangiye ngo Amerika ngo yasinye na Congo ngo amasezerano yitwa ngo kuriya nyine ngo ni declaration of principles declaration ya principe atareka ikibazo yasinye na batagira principe amasezerano yitwa amasezerano ya principe ariko Congo nta principe igira mu buzima busanzwe kuri groupe nayirebe ku Karubanda kandi koko uyu muntu ntago ari umunyarwenya mu bibazo Kongo ifite na principe bamwe amahame nyine kutagira amahame n'indi none amasezerano n'amahame sinayo kubaka amahame nibura oya nayo mahame nta muntu utagira amahame wenda amahame bafite ushobora kuba mwamwe batafata nk'amahame ariko bayafata nk'amahame nta article 15 none se nta article ariko nta muntu watagira amahame akamakenga aka ni akamakenga kera ariko zana amakenga nawe tumwumve ndakibutse aka kandi se kari hano nyine nkashaka ndabona ikiganiro cy'abaryohanye muramuke ubwo hasigaye iminota ine zana ibyo tube turyumva hasigaye ihenzaho ine muri weekend ejo ntaho muzajya tuzajya mu muganda afite igiti uzi ibiti nateye Bugesera sha twakundaga gutera ibiti umuntu akajya avuga ati igiti cyanjye nzajya nyiri Bugesera nkirebe none ubu byabaye ishyamba byose ntwamite nta kintu nta kimenyetso washize ubona abantu bashyira ibimenyetso ikimenyetso se muri abantu 3,000 koko akaraka cyaka kari ibintu bisa nk'ibiturika makenga ariko ntago urimo kuvuga ngo wumve impamvu aha ariko hari kera ndabira aka video niko ka ko naka barimo kurasana k'abantu barasana barwana hano banavugaga barwana gisivile samure kura amajwi gisivile marisha nanga ibintu biturika biba bivuga gisivile wamekimbia M23 wanapoteza masasi FARDC imekuja kutuwataki sisi wazalendo tumechoka kufia nchi yetu nasikia milio ya masasi FARDC wamekimbia M23 wanapoteza masasi kutupiga sisi wazalendo ni wazalendo tumejitoa kwa kufia nchi yetu lakini mshangao mkubwa kuona FARDC vraiment tumeregrete sana yabara piga pale hatuka tumeshangaa sana kuona FARDC inakimbia M23 imekuja kuwatakia wazalendo hapa Uvira hatuka tumeregrete sana tumeregrete vraiment kuona wazalendo FARDC imekuja kuwatake hapa tuko Uvira face Kavivira ku lupango lwa FARDC yo pale kwa ile nyumba piga pale mashini pale kamanda patoni sergeant ngotobare umva none se akaga Twitter mwakabonye mu karere kuri Twitter yacu ni ntuza ngira ngo ni Patrick Nyamvumba narinze ngo ni ntuza twagiye tujye kora amabisi
niba ataragera Nyabugogo ushobora guhagarara ukajya kubona ukabona irarenze shawuse bisi bisi z'icyatsi kibisi none se ntabwo bisi abantu bemerewe gufata urugendo bakareba ubwo tuzategereza zerera tuzajya ku mupaka tuzanyura hise kari umugabo no gutera wowe ubwo uri umudive wagenda usiko Nyabugogo hasi imodoka zihaguruka guhera saa 6 za nijoro cyane hari rwose amatunda na select saa 6 za nijoro uragenda saa 11 n'ebyiri uwageze Rusumo hasi bagakurikira iyo shene y'izo modoka sasa ukazikurikira Japanda neza cyo ku mupaka narinzi ko turi busome kuri ibi bigendanye n'aya masezerano ariko kuba haje inkuru zimira izindi tuzabika amasezerano n'ayundi munsi ubwo gusa nyine ejo hari akazi gakomeye ko kuguma ducunga ikiri bukurikire cyangwa se abantu bakaba bagiye muri weekend bakazatangira inkuru zabo kuwa mbere ariko byanga bikunda nyuma yaharaza kuza ibindi kuko na muya yagomba kuvuga agomba kutubwira ibyari by'ibihari cyangwa ndagera mu rugo atangiye kuvuga abantu bandikira amatangazo ngo bavuga batarabona reka dusoze ikiganiro niba bitagize icyaha reka twitahire ubwo tuzagaruka n'ubundi kwa mbere muri ku karubanda muramuki